Mwifurije iminsi mikuru myiza yuzuye ibyishimo byinshi nshuti Mwifurije umwaka mushya muhire ibyifuzo byawe byose bisubizwe Ninkwendeza ebiro bikuru birungi bijwira amashemererwa unywani Ninkwendeza umwaka musya murungi ebyetengo byawe byona bishyire I wish you a merry, merry Christmas Full of happiness and joy, my friend I wish you a very happy new year May all your dreams for the year come true